zigutuye zirahumura kandi neza. Ubabwire uba wumva wayinywa, uba wayirya. Mana we, niba ufite ibiheri rwose karaba isabune izabigufashamo ibiheri bikire. Hanyuma nanone iragufasha ugacya ukagira akabiri gasa neza gakeye bisirimutse bitarimo ubujiji. Hanyuma nanone ukabona rwose urakazuba. Ikindi nuko ifitemo anti-aging, nayo ni isabune nziza cyane. Iranakesha bisirimutse bitarimo ubujiji, ntabwo ari ugutukura nkuko benshi bashake, kuko ni creme nziza yo mu ntoki irimo collagen. Ikaze ku Mubyeyi Magazine. Niba uri mushya hano tuguhaye ikaze. Njye nibahizi Umutesi Lydia. Niba utarakora subscribe ikore nonaha kugira ngo tugumane ku Mubyeyi Magazine. Muri aka kanya rero tugiye kurebera hamwe ibintu bitandukanye bira biri mu magroupe angahe mu magroupe atandatu, ariko ni produit zagufasha kugira ngo ube muri wowe wishimye, wambara imyenda wishimye, wisige ukarabe, mbese wishimye, bya bindi bigufasha gukemura ibibazo waba ufite ku ruhu. Aribyo tugiye kurebera hamwe. Hano rero dufite amasabune atandukanye, amasabune meza cyane yayandi afasha umuntu kugira umubiri usa neza. Twihuse rero, hano dufite isabune ya mbere nkuko muyibona, murabona ni isabune y'umukara. Nagasabune k'umukara, kakaba ari agasabune gakozwe mu cyondo cya volca. Murabona bya bintu ibirunga biruka, bya bintu doke ni nk'igikoma cyangwa se icyondo, sinzi ukuntu nabyita, ariko biva mu kirunga. Iyi sabune rero ni ikozwe muri biriya bintu biva mu kirunga biba bikomeye. Iyi sabune ifasha iki rero? Iyi sabune ifasha gukesha ugasa neza bisirimutse bitarimo ubujiji. Ikindi ikagufasha gutoha ukagira uruhu rutoshye, ubona rufite ireme, ubona rufite itoto. Hanyuma nanone inafasha koza bya bindi byimbitse, iragukarabya neza. Hanyuma niba ufite amavuta mu maso, amavuta menshi igufasha kuyakontorora, mbese akajya ku murongo, ntugire amavuta menshi arenze ayo wakagombye kugira muri wowe. Ikindi nanone iyi sabune igufasha gukuraho impurite zose bya bintu utifuza bikuriho, haba ari mu maso, ku mubiri, mu gatuza, mu mugongo, aha ku mpande hose. Iyi sabune ibigufashamo, akaba ari isabune nziza cyane. Ni garama 100, ikabigura amafaranga make cyane, 8,000. Yakorewe mu Bushinwa. Turagiye rero tugiye ku indi sabune ya kabiri. Ni isabune nanone igufasha kugira ngo ukontrole amavuta. Hari abantu baba bafite amavuta menshi mu maso, ukabona amavuta mbese mu maso harimo amavuta menshi. Iyi sabune rero ni isabune ikozwe muri olive oil, ikabifasha gukontrola amavuta ari mu maso yawe ndetse n'umubiri wose. Nanone igufasha kugira ngo ube hydrate, ube utoshye, ubone ufite po iri fresh, yandi ubona ukavuga uti umuntu yaruhutse, umuntu yariye neza, umuntu nta bitekerezo bibi afite. Mbese iyi sabune rero nayo akandi kantu nuko inakesha bya bindi bisirimutse bitarimo ubujiji, kandi ukabona umubiri nta bintu byo gusaza imburagihe. Iyi sabune rero nayo mwayisanga muri Let's Shine, muri Mike, umuryango A25 muri basement. Twagiye ku yindi sabune ya gatatu. Isabune ya gatatu nayo ni marke ya Ella, ikaba irimo collagen. Collagen niyo nyinshi cyane muri isabune. Tugomba gutangira kwirinda gusaza imburagihe, tumenya ibyo dukaraba ndetse n'ibyo twisiga. Iyi sabune rero irimo collagen ifasha ibintu byinshi bitandukanye bine, harimo niba ufite ibiheri rwose karaba isabune izabigufashamo ibiheri bikire. Hanyuma nanone iragufasha ugacya ukagira akabiri gasa neza gakeye bisirimutse bitarimo ubujiji. Hanyuma nanone ukabona rwose urakazuba. Ikindi nuko ifitemo anti-aging, nayo ni isabune nziza cyane.
wakoresha umubiri wose ku manywa ndetse na nijoro. Ni agasabune keza cyane wakoresha niba ufite ibiheri, niba ushaka gucya, niba ushaka gutangira gukoresha anti aging. Iyi sabune ndayigutuye, nayo ni isabune nziza cyane yakorewe muri Thailand. Twagiye ku yindi sabune ya kane, ni isabune irimo ubuki, akaba ari isabune nayo irinda ibiheri, igufasha gukira ibiheri, igakesha, ikanatuma nanone umubiri uba hydraté, utumagaye. Waba ufite po y'amavuta iri normal cyangwa se yumye, uba ufite umubiri wawe ufite ubuzima, ukabona uratoshye muri makeya. Yego. Hanyuma nanone abantu bafite po iri sensible yayindi yiyenza, ntimugire ikibazo, nayo iyi sabune mwayikoresha, kuko abantu bafite uruhu rwiyenza usanga kenshi bavuga ati mfite uruhu rwiyenza, bimeze bite? Kana humura neza, ni agasirimu. Akangaka rero umaze gukaraba ushobora kugashyiramo isabune yawe kugira ngo idakomeza kujwenga, ariko nanone ushobora no kugakoresha nk'akaga kagafasha wikuba mu maso. Byose birashoboka, icyo wahitamo cyose ukagashyiramo no kugira ngo kumuke amazi avemo. Mbereke ushobora kuyibika gutya cyangwa se ukaba wanakikubisha kuko kari soft cyane, mbese gafite imirimo itandukanye. Ni agasabune keza nako k'ubuki. Abantu bafite po iri sensible rero karibu tubahe isabune nziza yagufasha gukira ibiheri, ikanagukesha, igakoraho n'ama dark spot yose, ubundi ugasigarana umubiri usa neza. Iyi rero nayo mwasanga muri Shine, muri Mike, mu muryango 25 muri basement. Isabune y'ubuki nayo isabune nziza cyane. Twagiye ku isabune ya gatanu. Hano dufite isabune ya gatanu. Niba ufite amatashi, yaba ari mu kwaha hanze gucya, ijosi risa nabi, mu kwaha, mu nkokora ndetse no ku matako habaye umukara, hakubanye hakaba umukara, ngo nukoresha isabune ikoraho ama dark spot, igakesha. Hahantu hari sensible naho irahakora, ariko ntihangize rwose. Nkuko nababwiraga, ni mu maso, ni mu kwaha, ku bibero habaye umukara. Rero nayo irimo collagen, ikaba irimo n'amata, ikanakesha, none ukagira n'agapobona kari jeune kadafite ikibazo cyo gusaza imburagihe. Isabune rero nayo ngiyi mwasanga nayo muri Shine ku giciro gito cyane. Ngiyi rero, iyo rero umaze gukaraba uba ugomba no kwisiga, ukisiga neza. Ariko muri aka kanya tugiye kwibanda cyane mu gusiga intoki kugira ngo zidasaza imburagihe, tuzisiga amavuta meza. Twirirwa dukaraba, donc uvuye muri toilette wakoze ikintu kibi, turakaraba tadukeneye no kwisiga. Rero ngiye kubarangira amavuta meza yo mu ntoki arimo collagen. Aya mavuta ni amavuta meza cyane agufasha kugira umubiri mwiza cyane. Dore maze igihe nyikoresha, hagiye gushiramo, ariko navuze ntireka nyibereke namwe muyishake, kuko ni creme nziza yo mu ntoki irimo collagen, ngo handitseho yuko ikemura ibibazo byose byo ku ntoki, kumagara, bya bindi ubona bidafite ubuzima, ubona ari udutoki twumagaye. Iyi ntabwo ibikora habe na gatoya. Rero kambereke kagifunze ukuntu kameze, agakarito kakongaka. Ni creme nziza cyane irepara, ituma intoki zisa neza, ukabona zifite ubuzima. Ngiyi ukuntu bimeze n'agakarito kayo.
rero ni creme ugomba kwitwaza mu isakoshi yawe, ntuburemo, uko ukarabye uko ukeneye kwisiga ukaba wayikoresha. Nayo ni creme nziza cyane irimo collagen. Ntabwo intoki zacu nazo tugomba kuzibagirwa, tugomba kuzibuka kugira ngo zidasaza imburagihe. Nuko tukiri mu gusaza imburagihe rero, ntabwo ari creme yo mu ntoki gusa dufite, ahubwo dufite n'iyindi creme wakoresha ntusaze imburagihe. Umva nkubwire, ni creme nziza cyane nayo irimo collagen. Iyi creme ikora ibintu byinshi cyane bitandukanye. Ikoreshwa nijoro ugiye kuryama, ikagaburira umubiri wawe, hanyuma ugasa neza, ukagira ubuzima, ukaba utohagiye. Hanyuma nanone iranakesha bisirimutse bitarimo ubujiji, ntabwo ari ugutukura nk'uko benshi bajya babimbaza, ntabwo ari ugutukura. Niba ari igikara cyawe kiba gisa neza, inzobe yawe bisa neza, imibiri yawe yombi ibisa neza, ariko umva ukabona biraryoshye, biryoheye ijisho, nawe iyo bikoraho ubu byumva. Hanyuma rero irinda iminkanyari, ikanakosora akantu kose ubona gashaka kuza kameze nk'iminkanyari mu maso yawe. Rero ibikuraho mu maso ndetse no ku ijosi. Hanyuma ikanatuma amaserire ubona hari ukuntu yimprovinga, ukabona hari ukuntu po itameze nk'iyasigaye inyuma, itameze nk'iyibagiranye. Igafasha umubiri kongera kwiyuburura, hanyuma umubiri ukajya nanone, donc ikaba po yawe ikaba yifitiye resistance ku bintu byo gusaza. Hanyuma igatuma umubiri urushaho kugaragara neza nkaho udashaje imburagihe. Ushobora gusaza nibyo, ariko ugasaza usa neza ugifite itoto. Rero iyi creme nk'uko nabibabwiraga, uyikoresha bisanzwe nk'uko wayikoresha nk'uko wakoresha izindi creme. Rero niba ufite imyaka ubona utangiye gusatira imyaka yo gusaza, tangira ukoreshe iyi creme, ujye uyikoresha nijoro, usige mu maso yawe ndetse no ku ijosi, hanyuma urebe ukuntu uzasaza bitagaragara, ukabona nyine ntabwo bigaragara mu maso uko po yawe ishaje. Yego, rero tugomba kwita ku mubiri wacu ku buryo udasaza imburagihe. Inyuma ntiharute imyaka yacu, sibyo? Yego. Hanyuma rero ugakoresha iyi creme, warangiza iyi creme yo mu maso, wangiza ugakoresha n'iyi creme yo mu ntoki, ubundi ukibera ntugasaze. Nyuma rero yo gukoresha amavuta ku manywa, hari ikindi kintu tutagomba kwibagirwa, aricyo sunscreen. Hano mbafitiye sunscreen nziza cyane, nayo irimo collagen, ituma umubiri udasaza imburagihe. Wa mubiri uri sensible, akazuba gakubitaho ukaba uratukuye, wa mubiri izuba rikubitaho ukaba wijimye, iyi ni sunscreen wakoresha ukagira umubiri usa neza, ukawurinda yuko wakwangizwa n'izuba. Ugomba kuyisiga mbere y'iminota 15 mbere yuko uva mu rugo. Hanyuma waba uri ku zuba, waba uri expose ku zuba, buri masaha 2 ukagenda wongeraho. Hanyuma umubiri wawe ukabona ntuhungabanywe n'izuba. Rero mu bintu byose mukora, mu bintu byose ukora, mu bintu byose wisiga, ugomba kongeraho sunscreen, akaba ariyo etape ya nyuma ukoresha uri kwisiga. Sunscreen ni ingenzi mu buzima bw'umuntu wese, waba ufite uruhu rwiyenza, urutiyenza, uko waba umeze kose ugomba gukoresha sunscreen. Tugiye ku kantu ka nyuma.
mbabwire hano mbafitiye Fabric Soft na ihumura, ni marke ya Oxy Soft. Iyi ngiyi ni litiro imwe, ariko dufite na litiro ebyiri, tukagira n'ikozwe muri lavenda ndetse n'iyindi ingredient ntibuka neza, ariko ndazigutuye zirahumura kandi neza. Ubabwire uba wumva wayinywa, uba wayirya, mana we. Ubabwire ihumura neza, irazamuka ku mutima. Umva mubwire, humuza imyenda, humuza amashuka, humuza amarido. Umva mubwire, umva karibu muri Let's Shine, nta kindi kintu narenzaho. Ngiye kuyirya nuko. Umva mubwire, niba utarakora subscribe uyikore, ukore like, ukore share, hanyuma tugumane ku Mubyeyi Magazine, duse neza, dukoreshe collagen, dukoreshe amasabune ajyanye n'ibibazo uruhu rwacu dufite, hanyuma duhumuze imyenda, tujye tuyambara twishimye. Umva murakoze cyane, naho utaha. Bye.